Ni byiza kuri hano, twongeye kugushimira kuba tugusanze ahangaha. Umaze kumenyera ko tukugezaho ibibazo n'ibisubizo mu bibazo bijyanye na permis provisoire, byose ukabibonera hano. N'ibibazo 20 dusubiriza hamwe mu buryo bw'ikoranabuhanga. Turagendana kuva ku cya mbere kugera ku cya nyuma. Dufite iminota 20 tuba tugomba gukoresha neza gusubiza ibibazo 20. Icya mbere noneho, ntabwo dutinda. Wegereye inzira y'abanyamaguru ugasanga bategereje kwambuka, ugomba gukora iki? A, kureka abakuze n'abafite ubumuga bagatambuka mbere. B, kugabanya umuvuduko witegura guhagarara. C, gukoresha amatara abamenyesha kwambuka. D, gukoresha ibimenyetso by'amaboko bibemerera kwambuka. Aha igisubizo ni ikihe? Igisubizo ni B, kugabanya umuvuduko witegura guhagarara. Iyo umaze gusubiza rero, ukanda next kugira ngo usubize ikibazo gikurikira. Ni ikibazo cya kabiri. Barakwereka ifoto, bakakubwira ngo ugeze mu masangano y'umuhanda aho usanga ibimenyetso bimurika bidakora, wakora iki umukozi ubifitiye ububasha aguhaye iki kimenyetso? Urahitamo witegereje neza ibyo baguhaye. A, gukata ibumoso gusa. B, gukata iburyo gusa ugakomeza imbere. C, guhagarara ku murongo wo guhagarara umwanya muto. D, komeza imbere gusa. Igisubizo ni ikihe? Igisubizo ni C, guhagarara ku murongo wo guhagarara umwanya muto. Urakanda next. Ni ikibazo cya gatatu. Ibice by'umuhanda byera bigari biteganye n'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri bisobanura iki? A, guhagarara kw'ibinyabiziga. B, aho abanyamaguru bambukira. C, guha ubushobozi ibinyabiziga. D, ibisubizo byose ni ukuri. Aho urahitamo witonze. Igisubizo ni ikihe? Igisubizo ni B, aho abanyamaguru bambukira. Next, dukomeze n'ikindi. Ni ikibazo cya kane. Iki cyapa gisobanura iki? Itegereze neza. A, guhagarara aho abanyeshuri bambukira. B, hagarara akanya gato. C, ibindi binyabiziga bigomba kuguha inzira. D, gutanga umwanya ku bindi binyabiziga iburyo bwawe. Aha witegereje neza, igisubizo ni ikihe? Igisubizo ni B, hagarara akanya gato. Urakanda next, ukomeze n'ikibazo gikurikira. Ni icya gatanu. Amatara ndangacyerekezo agomba kugaragara nijoro igihe ijuru rikeye mu ntera nibura ya: A, ya metero 100. B, ya metero 200. C, ya metero 500. C, ya metero 150. D, ya metero 250. Aho igisubizo ni ikihe witegereje neza muri ibi bine baguhaye? Igisubizo ni C, metero 150. Urakanda next ku kibazo gikurikira. Ni icya gatandatu. Icyapa cyerekana ko bibujijwe kuvuza amahoni kirangwa na: A, ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umukara. B, ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umweru. C, ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umukara. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha igisubizo ni C, ishusho y'uruziga, ubuso bw'umweru, ikirango cy'umukara. Urakanda next, byo ni ihame. Ikibazo gikurikira ni icya karindwi. Mu gihe ukurikiranye na romoroki, ni ukubera iki ugomba gusiga umwanya uhagije hagati yawe nayo? A, bituma ubasha gukata ikorosi vuba. B. Bifasha umuyobozi wa romoruki kukurebera mu ndorerwamo. C. Bifasha romoruki guhagarara byoroshye. D. Bikurinda umuyaga. Aha igisubizo ni ikihe noneho? Hitamo neza witonze. Igisubizo ni B. Bifasha umuyobozi wa romoruki kukurebera mu ndorerwamo. Urakanda next ubona ikibazo gikurikira. Ni ikibazo cya munane. Iyo ikinyabiziga gifite amatara abiri cyangwa menshi y'ubwoko bumwe, ayo matara agomba kugira ibara rimwe n'ingufu zingana, kandi akagomba gushyirwaho ku buryo buteganye uhereye ku murongo ugabanya ikinyabiziga mo kabiri mu burebure bwacyo. Ariko ibi ntibikurikizwa ku matara akurikira: A. Itara ndangamubyimba. B. Itara ndangaburumbarare. C. Itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga inyuma. D. A na B byose nibyo. Aha urahitamo n'ubundi igisubizo cya nyacyo muri ibi bine baguhaye. Igisubizo ni ikihe? Igisubizo ni C. Itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga inyuma. Urakanda next ubone ikindi kibazo gikurikira, nacyo ugisubize. Ikibazo cya cyenda: Ni ryari itegeko rigenga gutambuka mbere kw'iburyo rikurikizwa mu masangano? Urahitamo: A. Iyo nta cyapa cyo gutambuka mbere gihari. B. Iyo ikimenyetso kimurika cyagenewe ibinyabiziga kidakora. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha igisubizo ni ikihe? Urahitamo. Igisubizo ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ikibazo gikurikira ni icya 10. Ku mihanda, ibyapa bikurikira bigomba kugaragazwa ku buryo bumwe: A. Ibyapa biyobora n'ibitegeka. B. Ibyapa biburira n'ibitegeka. C. Ibyapa bibuza n'ibitegeka. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aho urahitamo witonze neza cyane. Igisubizo cy'ukuri ni ikihe? Igisubizo ni C. Ibyapa bibuza n'ibitegeka. Urakanda next. Ni ikibazo cya 11. Kugira ngo ikinyabiziga kive ahantu hari urwondo cyangwa hanyerera bidasanzwe, hashobora gukoreshwa uburyo bukurikira: A. Inziga zishobora gushyirwaho udushyundu. B. Inziga zishobora gushyirwaho iminyururu irwanya ubunyerere. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha naho uritonda uhitemo neza. Igisubizo ni B. Inziga zishobora gushyirwaho iminyururu irwanya ubunyerere. Kirarangiye, urakanda next kugikurikira. Ni icya 12. Iyo bitewe n'imiterere y'ahantu, intera itandukanye y'icyapa n'ahantu habi iri munsi ya metero 150 ku buryo bugaragara, iyo ntera yerekanishwa icyapa cy'inyongera giteye ku buryo bukurikira: A. Kare ifite ubuso bw'ibara ryera. B. Urukiramende rufite ubuso bw'ibara ryera. C. Mpande eshatu ifite umuzenguruko utukura. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aho urahitamo ikihe? Igisubizo ni B. Urukiramende rufite ubuso bw'ibara ryera. Urakanda next kugikurikira. Ni icya 13. Umurongo ucagaguye uvuga ko buri muyobozi abujijwe kuwurenga uretse mu gihe: A. Agomba kunyura ku kindi kinyabiziga. B. Gukatira ibumoso. C. Guhindukira cyangwa kujya mu kindi gice cy'umuhanda. D. Ibi bisubizo byose nibyo. Aha igisubizo ni ikihe rero? Urahitamo. Igisubizo ni D. Ibi bisubizo byose nibyo. Urakanda next ku kibazo gikurikira. Ni icya 14. Icyapa cyerekana uburebure bw'igice cyatera ibyago cyangwa se bw'ahantu amabwiriza y'icyo cyapa agomba gukurikizwa kirangwa n'ubuso n'ibimenyetso bikurikira: A, ubuso umweru, ikimenyetso ubururu. B, ubuso ubururu, ikimenyetso umweru. C, ubuso ubururu, ikimenyetso umukara. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha urahitamo ikihe? Igisubizo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Urakanda next nk'uko bisanzwe ku kibazo gikurikira. Ni ikibazo cya 15 mu bibazo 20 tugomba gusubiza uko byakabaye. Iyo ikinyabiziga gihagaritswe nijoro ku buryo abayobozi bakigana badashobora kumenya ko kibabereye imbogamizi, kigomba kurangirwa kure n'ikimenyetso cyabigenewe kiri ahantu hagaragara kugira ngo kiburire hakiri kare abandi bayobozi baza bagisanga, ariko ntibirebe ibinyabiziga bikurikira: A, velomoteri. B, ipikipiki idafite akanyabiziga ku ruhande. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha igisubizo ni ikihe? Igisubizo ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Urakanda next ku kibazo gikurikira, ni icya 16. Igihe ubonye icyapa kigaragaza ishuri wakora iki? A, kugabanya umuvuduko no gukomeza witonze. B, gukomeza n'umuvuduko uri hejuru kuko umunyeshuri agomba gutegereza. C, kuvuza ihoni. D, ibisubizo byose ni ukuri. Aha igisubizo ni ikihe? Igisubizo ni A, kugabanya umuvuduko no gukomeza witonze. Next kugikurikira. Igikurikira ni icya 17. Umuyobozi ubonye ko hari undi umukurikiye ashaka kumunyuraho agomba kubahiriza ibi bikurikira: A, kwegera iruhande rw'iburyo bw'umuhanda. B, kongera umuvuduko. C, guhagarara. D, A na C nibyo bisubizo by'ukuri. Aho igisubizo ni A, kwegera uruhande rw'iburyo bw'umuhanda. Igikurikira ni icya 18. Barakwereka ishusho, ugomba kwitegereza neza ukabona gusubiza. Iki cyapa kivuga: A, ikoni iburyo. B, akazamuko gashinze cyane. C, akamanuko gashobora gutera ibyago. D, B na C byose ni ukuri. Aha igisubizo ni A, ikoni iburyo. Urakanda next tujye ku kibazo gikurikira, ni ikibazo cya 19. Kunyuranaho bikorerwa: A, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. B, iburyo iyo unyura ku nyamaswa. C, igihe cyose ni ibumoso. D, iruhande rw'iburyo gusa. Aha uritegereza neza ubundi uhitemo igisubizo cya nyacyo. Turebere hamwe igisubizo cy'ukuri. Igisubizo ni A, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Next kugikurikira ni ikibazo cya cumi na kangahe? Ni ikibazo cya 20. Ikibazo cya 20 ari nacyo cya nyuma n'ubundi mu bibazo 20 tuba tugomba gukora mu minota 20 dufite. Imburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho aha hakurikira: A, mu nsisiro gusa. B, ahegereye inyamaswa zikurura. C, hafi y'amatungo. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aha igisubizo ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ngibyo ni ibibazo 20, tumaze kubisubiza neza twitonze. Aha rero uba ufite iminota 20, buri kimwe cyose umaze gusubiza gihinduka ubururu, niko bimeze. Aha rero uba ushobora gusoza ikizamini cyawe, ubundi bikarangira ukabona amanota wagize. Ndetse bakwereka n'uburyo wagiye ubisubiza byose uko byakabaye. Aha tubyitwayemo neza, ni 20 kuri 20, bivuze ngo turabyujuje. Ngayo nguko, ngibyo ni ibibazo 20 bya permis provisoire twasubizaga mu buryo bw'ikoranabuhanga nyine, kumwe bisubiza kuri mashini niko tubikoze. Reka tuzahure ubutaha n'ubundi dusubiza n'ibindi bibazo nk'ibi 20 n'ibindi bibazo bishyashya birumvikana. Ciao ciao.